Ndagusuhuje kandi ndizera ko umeze neza aho waba uherereye hose, wowe udukurikira umunsi ku wundi. Iyi ni couple yamamaye cyane hano mu gihugu ku mbuga nkoranyambaga, cyane ko bano bose ari abanyempano muri sinema, bakinanye filime zigiye zitandukanye nka couple, birangira bakundanye bya nyabyo. Gusa uyu Zaba Missed Call na Linda, ndakeka mwese mubazi. Zaba Missed Call amaze iminsi bigaragara nkaho atari hano mu gihugu. Amafoto ashyira ku mbuga nkoranyambaga ze asangiza abamukurikira, biragaragara ko atakiri hano muri Afurika, aho Linda nawe ahugiye mu bya sinema cyane. Mujya mubona muri Bamenya no mu zindi filime zica kuri channel zigiye zitandukanye. Yes, aba ngaba babiri rero bavuzwe mu rukundo igihe kinini, hakazamo gushwana, bakongera bagakundana. Ariko kuri ubu ngubu ikintu kirimo gicicikana ku mbuga nkoranyambaga, Zaba yerekanye umukobwa bisa nkaho bari mu rukundo, yamupostinze ashyiraho utu emoji twerekana urukundo, ndetse n'indirimbo yashyize kuri story aposting iyo foto ni indirimbo y'urukundo, aho benshi bari mu rujijo bakavuga bati: "Se ibyabo byaba byararangiye burundu?" Zaba akaba afashe umwanzuro wo gushaka undi mukunzi. Ni ikibazo abantu benshi bakomeje kwibaza: ese koko ibi ngibi? Reka tubitegereze. Murabizi neza, amakuru ya hano muri Entertainment 50 aba ari ikinyoma, hari igihe hari ikindi cyaba kibyihishe inyuma. Reka dutegereze turebe igikurikira cyangwa se icyo ba nyir'ubwite bo bazitangariza. Kora subscribe kugira ngo ujye ukomeza ubane nanjye umunsi ku wundi.